yesuwe kwa senyera mu kwa burya wabyutse asi mama uzi ko saa 5 zigeze ukiryama birakureba muri uru rwanda ukaryamira ukageza izisaha wageraga mu gihe kwari iki nanye ndabara nanirengagije kutwite ko wabyutse wicajwaho asi mama basi icyatubanze tuganire vugishwa vuba si ngombwa ko nicara ngiye icyo ngiye kubanza kukubaza dufite abana bangahe hano muri uru rugo iby'abana birakureba bitumaze kujya abana 8 birakureba se nyine ikibazo cy'ubifitemo none ufite iyindi nda iyo ufite isoko se uzabashoramo basi ni nayo byaranza twite indi basi mama mbwira impamvu bigutera ibintu byose ariko wakigwa ryigwe yuri kugotomera igikoma gutekereza ko cyavuye hehe igikoma Nyasho. Nase ubana cyave mu maguru yaso. Shisha kibondo ari kwigotomera ubuteteza ka handa sinshobora kureka kubyara. Ahubwo sa rubizi yubonye nacyo yamanyama n'ubujanga uteteza ka amafaranga na yakuye he. Cyaba ntago se kwasigara duha amafaranga 30 kwezi akugira ngo mbireke. Umva nzareka kubyara ariko nyamura yamanutse. Ahubwo na umva wakigwa ryiwe. Ubwo ngomba kujya gucura. Nabo ugeze igihe cyo gutangira kubyara kugira ngo yifunde izegera ihagarire. Cyangwa mama nanye shakwe uyintera tujye dutwikira cyarimo. Baduhere n'amafaranga rimwe.